biragoranye cyane inzoga nta kimwe kimo kiramufata ko ari kwigendera gake gake rwose ati chuma chuma ati none se jar yo kwere kuri cyaka ta. Ok, reka ngerageze ngende negera gake gake aho tugiye naho papa cyangwa ahagaze muri aka kanya tugiye kumaza niba ari buze kuza gutanga ikiganiro cyangwa se ari buze kuza kuganira na abanyarwanda muri Rosa. So mfite ibazo bibiri ngiye nifuza kukubaza papa cyangwa icyambere ni inshuro ya kabiri ugaragaye kuri stage wowe na Kadafi muri Gengwa ya kubera iki ari we uhitamo. Icyo ni icyambere. Icya kabiri ufite EP iriho indirimbo esheshatu ugiye gusohora mu minsi mike iri imbere. Hariho ibazo bibiri nshaka kukubaza izina ry'indirimbo ibanziriza ya nyuma. Byacanze abantu ngo nyaza niko mbitekereza. Ikindi cya kabiri yagaragaye iri mu biganza bya Chuma Gang mu gihe cyo kuba yaba iri muri Rock Entertainment, binavuga yuko ushobora kuba atandukanye na Rock Entertainment mu magambo yari ari muri iyo cover. Harimo amagambo menshi agaragaza yuko utishimye aho wari uri, ukuri kwabyo ni ukuhe? Nibyo bibazo bigiye nshaka kubaza. Ikibazo icyo nasubiza ni icya mbere kuri Kadafi. Ndabasuhuje yemwe mbahaye nikaze mwe mukurikira gahunda zacu umunsi ku wundi turi ko karubanda aho tugenda tugana ku makuru atandukanye avugirwa mu myidagaduro hano iwacu imbere mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse tunasesengura yemwe kubicaracara ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibyandika mu bitangazamakuru byandika myidagaduro hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Nari maze iminsi ntajya kuri tele, ariko byabaye nko ku munsi njya kuri tele bitewe nuko nagomba gukurikirana inkuru natangaje bwa mbere yuko bishoboka kayuko ku papa cyangwa yaba yavuye muri Rock Entertainment biturutse ku bimenyetso nagiye mbona bigiye bitandukanye byo kuba uyu papa cyangwa kuva yava ku rubyiniro ubwo witwa Bruce Melody yakoraga igitaramo cyo kwizihiza iminsi cyangwa se imyaka igera ku 10 ari mu muziki. Nyuma yaho nago uyu papa cyangwa ugeze agaragara muri gang yuyu Rock Entertainment ya Rock Kirabiranya cyangwa se muri Rock Entertainment, ndetse aza no gusohora EP navuga ngo yasohowe na Chuma Gang, bishobora kuba ariyo iri ku mumaraginga cyangwa se ari label ye muri rusange izajya ikurikirana ko bye bya hafi umunsi ku wundi. Uyu munsi yarafite performance y'ikimisagara kuri Maison de Jeune by'umwihariko ani muri show navuga ngo ishingiye ku bya cinema, ariko bakine kwifashisha abahanzi batandukanye bano mu gihugu cy'u Rwanda harimo nka papa cyangwa ndetse na Silvizo kugira ngo byibura abashe kugira abantu baza muri iyi perif cyangwa se muri iyi show yabo. Yabitegereje uko bigomba gutangira ku isaha y'9 z'umugoroba ku ya 26 kuwa gatanu umwaka 2021, ariko byaje gutangira mu bagana saa 10:00. Ariko umanzi wa mbere Silvizo ageze kuri stage hafi saa 12 mu gihe uwitwa papa cyangwa ya performance mu masamo ya ibyo performance bye byagenze neza kandi cyane. Muraza no kuza gukurikira video irambuye by'umwihariko ibijyanye n'uko show yagenze kuri uyu papa cyangwa batwitse kabisa wagaragarijwe urukundo n'abamukurikira. Reka twigire cyane mu biganiro byabereye inyuma ya show muri rusange. Uyu mutipe papa cyangwa akiva kuri stage namukurikiye kugira ngo agire byinshi ambwira uko wenda yakiriye cyangwa se uko yakiriye guperforming bwa kabiri kuri stage nyuma yaho amenyekanye, ndetse nuko bari kumwe na Kadafi inshuro ya kabiri bari guperforming kuri stage. Ntabwo byankundiye ku masagoda make cyane, muraza kuza kumva uko byagenze muri video irambuye ngiye gushyiraho mukanya. Tugeze imbere muri salo bari bateguye ko tugomba kuganira n'abahanzi bagiye batandukanye, ntabwo byakunze ko tuganira nabo, dore ko umwe mu bo bari kumwe ari we Kadafi Plo yabajije bari bakuriye ibyo iyo show twarimo icyo interview tugiye gukora kivuze. Ati n'interview nyine igaragaza ibitwa koraga n'indi bitandukanye birangira babaye bambanze gutanga ibiganiro. So nge nk'amatsiko kubyo nari mfite byari kumubaza nimba ari muri Chuma Gang cyangwa se ari muri Rock Entertainment. Uyu mutipe yanze yaruciye rumiranga kugira icyo avugana natwe. Kuvuga no kutavuga ni inkuru kuri twebwe. Nkunde ngiye gutahana yaruko papa cyangwa yanze kuvugana ni itangazamakuru cyangwa se yanze kuvugana n'abakoresha imbuga nkoranyambaga bagamije kugeza aba bakunda cyangwa se abanyarwanda bavuga ikinyarwanda muri rusange ibibera mu myidagaduro hirya no hino hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda, mu guhatiriza cyane kugira ngo numve koko niba atavuga niba batambeshe. Arambwira ko yanze kuvuga, yaje kurangira papa cyangwa avuze
atubwira bishye bye bitandukanye bikuye mu cyo kiganiro mugiye gukurikira aka kanya gusa byari bigoye kandi cyane reka mbasigiremo ikiganiro kirambuye twajyane na papa cyangwa yewe nzagaruka cyangwa se ndagaruka mu kanya gatoya muzindi nkuru zindi ziri imbere nsesengura cyangwa se mvuga kubyo nabonye imbere muri igitaramo cyangwa se muri show navuga ngo yabereye kuri Maison de Gene Kimisagara nisho navuga ngo yari y'abafaransa cyangwa se abera bavuga urimo igifaransa yarigamije gukangurira urubyiruko cyangwa se gutanga message yitandukanye binyuze muri filime muri rusange abakitsi bakuru bari papa cyangwa ndetse na Rocky nisho navuga ngo yari yiganjemo urubyiruko cyane kuruta abandi bose kurikira papa cyangwa umve icyo avuga kuri ibi ngibi kuba yaravuye muri Rock Entertainment impamvu akunda gukorana cyane na Kadafi ndiko ngo ari umuvandimwe we kuva na kera ndetse unumve nibya Chuma Gang ndetse na EP nshyashya harimo n'indirimbo rwose ifite izina navuga ngo ritunguranye cyane iyi EP nshyashya ambashire kwibutsaho gato cyane ni EP navuga ngo iriho indirimbo zijya muri shatu iya mbere yitwa Kanje njafatanyije na Chris Easy ya kabiri ni aho ari kumwe na Bushari ya gatatu ni Puna ari kumwe na Rogan Joe ya kane ni Sitaki yewe nyine ya gatanu ni Nikirici ya gatandatu ni Nyaza gusa kuri ibi ngibi yanze kujya byinshi yavuga kuri EP ati nenje guperforminga ntago nenje kuvuga kuri iyi EP yanjye njye bonitwa Romeo Jean Vito asubira ubutaha aha ni ku Karubanda TV bye mahabwo mugisha namo ikiganiro wewe ko bitandose kuduha ikihusa ko kanya ariko turaganira byimbitse kandi byihariye na papa cyangwa mwabonye ko yakoze performance nziza yishimiye cyane ndimo za nshiye zanukanye za kuntutu za sana ndetse nibindi byose ndirimbo na So hano ngo bintu bimeze nabi cyane papa cyangwa yishimiye cyane nabana kugeza ubwo banamubujije kwinjira muri vestiaire ndetse na nyuma kugera vestiaire biragoye cyane ko umuntu yagira uko aba yiyumva byakakanye soft turi ahantu cyangwa ikiganiro birambuye tugena papa cyangwa kuri byinshi cyane tubazo cyanjye cyambere ni uracyari muri lebo ya Rock Entertainment igisubizo shobora kuba ari oya kubera iki so gumana natwe turi gukarubanda gende twa Romeo Janvier ndagaruka mu kanya so dire nguri ya papa cyangwa ahari ndetse na Kadafi Flo ati ibintu byo gutanga interview ntago bihari nakuganira na nitangaza makuru rahangari gari nakuganira n'abantu ati Rocky yatuje niko niko byumva gusa bimwe mu byo twari kumubaza no nuko nakubwiye aracyaye muri Rocky Entertainment cyangwa se ari mu yo bita Chuma Gang nuko byagiye rikunda kugaragara cyane kugeza kuri uyu munota utanga ikiganiro biragoranye cyane injoga nta na kimwe kirimo kiramufata ko ari kwigendera gake gake rwose ati Chuma Chuma ati Non è stato già? Non è stato già?
Okay, reka ngerageze ngende negera gakeye gakeye tugiye naho papa cyangwa ahagaze muri aka kanya tugiye kumaza niba ari buze kuza gutanga ikiganiro cyangwa se ari buze kuza kuganira na abanyarwanda muri rusange. Papa cyangwa umeze gute? Papa cyangwa umeze gute? Byakurakaje koko? Reba abaturage babyishimiye reba gahunda twapanze ko yes na gahunda dufitanye ariko icyo nifuza kukubaza urabona yuko abaturage bishimye cyane nyuma yo kwishima abana benshi barimo kuvuga ati papa cyangwa cyuma ati isho koreya no mu murenge wa Kimisagara ubyakiriye gute kandi kubu hasanze abafana nk'aba ngaba bakunda papa cyangwa ntago rero turi muri gahunda ya interview ariko twifuza kukubaza ubyakiriye gute kuba ufite abafana nk'aba ngaba wenda biranunguye kuba munkoresha interview ariko ikintu navuga ko ibyo nkora byose mbikora abantu banje ikintu cy'ambere no kubashimira mere kuri mwe kuba muri hano nkashimira bitabira iki gitaramo ni byiza bangaragarije urukundo barabizi naye ndabakunda ni nabo nkorera so kuba bangaragarije urukundo ni ibimi imbaraga binanyereka nyine uburyo ibyo nagiye nkora biri ku kugenda bitwika hanza. So icyo nshaka kubaza urabona hano hari hari aba mama bashesha kanguhe hari hari abayobozi hari hari abantu dahuje umubiri cyangwa se uruho abazungu bose babona yuko indirimbo za papa cyangwa bazi byinaga bakagera hasi cyane cyane abana bira bintu wabyakiriye gute nka papa cyangwa nyuma yuko umunye FM y'abantu bakwishimiye hano mu murenge wa Kimisagara ya biriya ni ibintu bimotiva bimize indi mbaraga binyereka uburyo nyine indirimbo za cyangwa ibihangano byanjye nkora umunsi ku munsi bigenda bigera ku bantu n'uburyo bagenda babyakira so bita bima imbaraga zo gukora ibindi nkanabibashimira cyane nshimira media itangazamakuru muri rusange kuba ryaragiye ripushinga papa cyangwa nkashimira timu yanjye umuryango wanjye n'abantu banjye bose muri rusange so ni ibintu byo kwishimirwa kuba uyu munsi cyakwamagara stage nkabona kuva ku ndirimbo ya mbere nangire kuza ku ya nyuma zose abantu barazizi kandi barazishimiye umwaka urimo kurangira wakoze amabara warakoze kandi waragaragaye muri uyu mwaka turimo gusoza n'uriya mwaka tuzinjamo 2022 nakahe gashya none ufitiye abakunzi bawe urukundo bagiye bakugaragariza ni iki kisumbuye muri ibi ngibi wakoze mu rukundo bakugaragarije ni iki kindi uzabakora umwaka utaha kugira mereze na bagenzi banjye nabo bagire bike bakubaza cyane yuko waruvuze ati apana interview ariko nago twari kuva hano nk'itangazamakuru tutabaje papa cyangwa ati wabyakiriye gute oya nago nari nanze interview ariko urabona hari ukuntu uba wicaye ahantu ufite ibyo uri gutekerezaho n'ibiki utaruzi ko ufite gahunda ya interview so that's why nari mvuze nkuko mbona muri kunonga kamera se nta kintu mwambaje n'ibiki so that's why gusa na ikintu navuga umwaka utabyo bizaza byisumbuyeho niba uyu munsi cyangwa guhagarara stage nkabona kuva ku ndirimbo ya mbere kujya kuyakangaye ya nyuma barazize nagarukiye gihe cyo kwirara ngo numve ngo byarabaye ahubwo nicyo gihe cyo gukora ibirenzeho kugira ngo n'utarazifata cyangwa utarishimira bimwe muri byo none ubu utanzagara impere ku isegonda rya mbere rya buri ndirimbo kugeza ku yanjye. Yego. So mfite ibibazo bibiri ngiye nifuza kukubaza papa cyangwa icya mbere ni inshuro ya kabiri ugaragaye kuri stage wowe na Kadafi muri gengo yawe kubera iki ariwe uhitamo icyo ni icya mbere icya kabiri ufite EP iriho indirimbo esheshatu ugiye gusohora mu minsi mike iri imbere hariho ibibazo bibiri nshaka kukubaza izina ry'indirimbo ibanziriza ya nyuma ryacanze abantu ngo nyaza niko mbitekereza ikindi cya kabiri yagaragaye iri mu biganza bya Cuma Gang mu gihe cyo kuba yabiri muri Rock Entertainment binavuga yuko ushobora kuba atandukanye na Rock Entertainment mu magambo yari muri iyo cover harimo amagambo menshi agaragaza yuko utishimye aho wari uri ukuri kwabyo ni ukuhe ni ibyo bibazo bibyoye nshaka kubaza ya ikibazo icyo nasubiza ni icya mbere kuri Kadafi ni umuvandimwe wanjye since day one mbere yuko abantu banatumenya so ikindi ni umwe mu bantu bamfasha n'uyu munsi tuba turi kumwe igihe cyose so ndanamushimira cyane na timu yose ya Rock Entertainment n'abakunzi ba papa cyangwa n'abakunzi bacu twese so icyo kindi cya kabiri cyo kuri EP uyu munsi nago nazanwe no kuvuga kuri EP muranyihangana kuko naje muri show so that's why na interview mwambiye ni ukuvuga kuri show ubu butani njya gusohora ibyo ku bikorwa byawe ya nago uyu munsi nari muri gahunda yo kuvuga ku bindi kuko naje muri show
so ubwo butane njya kuri gahunda za IP nzabigaraganiraho mbibwira abantu ko abantu benshi bakomeje kuvuga ati papa cyangwa aradushimishije ati rwose uri umusore tuzakomezanya naye tumuri inyuma ariko nakomeje kumva amajwi menshi y'abaturage benshi bari baje hano mu gitaramo cyawe bavuga ati uko biri kose papa cyangwa nago akiri muri Rocky Entertainment hari abantu bagenda bazamurwa n'abastari batandukanye muri entertainment nyinshi zigiye zitandukanye aho ugasanga mu gihe itangaza makuru yanze kuvuga kwerura cyangwa avuga ati aha nabo nyiriyo cyangwa ndacyariyo ese papa cyangwa hano urabona ukurikiye nabantu benshi bagiye batandukanye uracyari muri Rock Entertainment cyangwa nagukirimo ibyo ngibyo kuri we ku giti cyawe ushobora kumva yuko hari cyo hari ubushuti bya senya cyangwa mu bantu mwati ari uvuga byinshi ndacyarimo nge ndumwe mu bagize Rock Entertainment okay nahozemo ndimo kandi nzanahora mico n'igisubizo cyoroshye ibindi bibazo partnership yacu manoreho ibindi byose twazabivuga ku giye cya IP ubu twari turi kuvuga kuri show twajemo so ndacyeka byinshi kuri show nabivuze namwe reka tugushimire kandi Imana isomeze gatoya iri IP yago twitege ikiwenda ari indirimbo eshatu tu kandi nziza cyane ubona ko yeah, bigiye bakomeye cyane cyane akarakarimbo kitwa ngo nyaza cyo nababwira zose nuko zitega kuko nandirimbo nimwe y'ikiwani iriho so ni IP nabakoreye abantu banje bankunda bakunzi b'umuziki nyarwanda n'abakunzi b'umuziki muri rusange vuba murabona umuntu izagira hanze nzagenda mbibamenyesha mbasobanura nibijyanye nayo cyane so murakoze ndabashimiye kandi ndimo zisa na mitima nazo nubundi nagwe zaburaho reka tugushimire nukuvuga ngo iyo utatwemerera wari kuba ukotora reka tugushimire kandi Imana ikomeze yagura ibikorwa byawe